Blog Talk Radio. Kwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC dufite saa kumi z'amanywa n'iminota ine isaha z'i Washington DC na saa yine z'ijoro n'iminota ine isaha z'i Buruseli i Kigali ni Paris. Uno munsi turi kuwa mbere tariki ya 30 Gushyingo umwaka w'2020
ukaba ari wa mwanya w'ikiganiro utu n'utundi ikiganiro kutu n'utundi rero twabateguriye uno munsi nkuru nyamukuru ni nayo ibyara inyito mu by'ukuri umuco wo kumena amaraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi bw'u Rwanda igice cya gatatu kwibaza buri gihe tuti ni gute wavuga ko uharanira impinduka wirengagiza guca izo ngeso ni ukuvuga izi ngeso uwo muco wo kumena amaraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi ni gute rero ni gute wavuga ko uharanira impinduka wirengagiza guca izo ngeso ebyiri ingeso zinajyana n'ikinyoma mu by'ukuri nk'uko tudahwema kubivuga muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe ndabashuhuje mukaba kandi muri kumwe na Bwana Jonathan Musonera nari nduze mu kanya muri studio ariko hari ukuntu angejeho ko ayirimwo Jonathan uriho uranyumva reka nako gufungura imikoro nta kuntu wabasha kugira icyo ukora nagufunguye mikoro reka nze ndebe neza kurimo nk'uko umaze kubimbwira urimo ndakubonye reka ngufungure mikoro rero usuhuze inshuti za radisha kuzo zitumva Jonathan mikoro irafunguye Urakoze muvandimwe Yozefu ndagusuhuje amakuru ki Yozefu iyo turashimira Imana Jonathan mwebwe mwifashe mute aho ngaho n'imbeho yatumaze hano imbeho imeze nabi irimo n'imiyaga n'imvura natwe ni ukuri ko tunaturanye burya turi mu majyaruguru ya mu Bufaransa turaturanye namwe abatabizi aho ntuye ni ku gasongero k'u Bufaransa nkaba nturanye n'ubwongereza bitari kure cyane nk'amasaha abiri mu by'ukuri ya TGV saha abiri Jonathan Ni isaha imwe n'igice. isaha imwe n'igice muri ya ntuza ya train ya gari ya moshi yihuta cyane bita TGV hafi cyane rero ni nayo inakoreshwa cyane benshi ntibagikunze gukoresha indege bakoresha iyo train yihuta rwose yihuta pe mwifashe imbeho rero natwe turayifite nyine turayisangiye yego mu Bwongereza ni special mugira n'ibindi bijyanye n'uko mukikijwe n'amazi hose ariko ubundi natwe turi mu mbeho pe twari tugeze no muri munsi ya zero mu kajoro twari munsi ya zero guhera mu ma saa tatu twatangiye kujya no munsi ya zero COVID se Ni bageze he uko muri iyo natwe mbeho twari rero munsi ya gatatu. aha ubwo rero natwe turasa nyine turasa twari muri mwe kabiri munsi kabiri twebwe hanyuma se COVID yibageze Ndabona yatangiye koroha barimo batwereka ko yagabanutse muri uku kwezi kwa cumi na yego kumwe yego byagiye bimanuka ku buryo ubundi yego lockdown tuzayivamo ejo yego bigaragara rero ko mu bihe bya Christmas na New Year kubonane na Noheli yego yego ko bazaturekura hakagira uburyo imiryango yishimana nibyo yego barimo batekereza kureba so ni mu bigaragara ntabwo bikiri bibi nk'uko byari bimeze mu minsi ishize Numvise bavuga ko ahubwo ngo n'imipira mugiye gutangira kujya mu bayikina murora. bari bavuze ko bagiye kubanza kurekura 2,000 ngira ngo mu kibuga Yego. ubwo biriko biraza Biri ko biraza ku mugani. ubwo amaherezo bazabirekura byose mu Yego. bihe bizaza nibigomba kugenda neza Yego yego. Hari iyo COVID hari Brexit nayo igeze mu mahina baravuga ko kandi mutiteguye neza ko bishobora no kutamira neza aho baravuga iki baravuga ko banza ahubwo bari mu mishyikirano ubu ngubu cyangwa ejo ngira ngo ahari yego ni nayo mishyikirano ya nyuma yagombaga kurangiza igihe bahanye cyo kugira ngo tuzabe twasohotse mu muryango wa Europe yego ntabwo rero hari icyo baratangaza nimba
bazongera iminsi y'ibiganiro cyangwa se ejo tuzaba dusohotsemo ntabwo mu by'ukuri hari ikintu bari batangaza muri iri joro ntacyo baratangaza dutegereje ibyo nyine tuba covid brexit amatora ndarimo gushwana muri leta zunze ubumwe za amerika byiyongera ku by'iwacu muri afurika ku by'iwacu mu rwanda isi irarwaye ku mugani wa nyakwigendera rugamba wahitanywe na emile ndesederi ndamwibutse rwose jonathan rusuza inshuti zaragisha ku biro zitwumva noneho dutangira ikiganiro urakoze Joseph reka nsuhuze abakunzi bacu abadukurikira ndetse n'abadukurikira batadukunda nabo mbasuhuze mbifurize kuza gufatanya natwe no muri iki kiganiro kandi amahoro n'imigisha y'imana bibane namwe mwese muri iki kiganiro murakoze urakoze cyane Jonathan kandi nawe rwose ukomeze gira imigisha y'imana ikiganiro uyu munsi ku tuntu tundi dufite byinshi dutangira buri gihe nk'uko bisanzwe tuvuga amakuru y'ingenzi yo mu rwanda ndetse n'ayo mu mahanga yahise mu cyumweru tuba turangije amakuru yo ntabwo ari menshi cyane si menshi cyane ariko nanone sine n'amakeya ngiye kuyavuga ku buryo bucagaguye duhereye muri leta y'agatsiko muri ruya rwanda rwacu ruyobowe na kuruzambirwe na leta y'agatsiko ya FPRDMI Kagame inkuru navuga ko ikomeye ni ikibazo cy'ubukungu Jonathan wigeze kumva ariya mabanki akomeye yo mu rwanda arimo BRD banki y'u rwanda itsura amajyambere BRD yashinzwe muri za 1966 niba nibuka na banki populaire ya banki y'abaturage banki niyo yari ikomeye cyane yafashaga icyaro cyane yakoranaga cyane n'icyaro izo banki zombi rero kari agatsiko ka Kagame ka nk'ibindi byose nk'ibyayi n'ibindi byose bya leta karabifashe karabikuba kabijyana mu mabandi kabigurisha n'ikintu cyitwa Atlas Mara cy'umuntu witwa Ashish izina zindi zaryo bagitwa Ashish ni umuhinde ufite ubwenegihugu bw'umugande iyo ari Ashish Takari iyo ari Takari ibintu byo ngiyo ndaza kuribona afite ubwenegihugu ni umwe mu umuhinde ufite ubwenegihugu bwa Uganda yakomoka mu Buhinde baje mu kinyejana cya 19 igisekuruza cye ajya muri Uganda yari mutoya mu by'ukuri muri jenoside 1994 ngo bari baranagarutse Idi Amin dada yirukanye ababyeyi be ngo yarose ngo Imana yarayimubwiye ko agomba kwirukana abantu bose bakomoka muri Aziya yirukana abahinde n'abandi benshi bahungira mu Bwongereza barimo ababyeyi ngo ashishitaka arangije aza kugaruka muri za 1994 ngo yari afite imyaka 12 aza kugaruka mu Rwanda n'ababyeyi be barangije ngo banahonga muri jenoside niko nayibonye mu myirondoro ye yarangije nyine aragenda akora ibintu akora n'ibisanzwe akora amasosiyete nyine ashyira ku isoko ry'imigabane bamuha amafaranga menshi cyane hamwe n'umuntu wahoze ategeka witwa Diamond wategekaga banki ikomeye yitwa Barclays aho ngaho urayizi bashinga ikintu nyine kiswe Atlas Mara kiza kugira gushaka ngo kugura amabanki henshi muri Afurika y'umunsi y'ubutayu niyo kenshi bakunda guhimbiraho baraza baragura muri za Zambia baragura muri za Tanzania n'imboneko na za Kenya hari gatoya cyane cyane mu Rwanda bagura BRD iya BRD uzi yari ikomeye cyane yari nk'ibendera ry'igihugu bagura na banki populaire iriya banki y'abaturage nayo yari ibendera ry'igihugu baragura bamaze kugura rero n'ejo bundi muri 2016 ibyo iyo mitwe yabo yiza guhomba bikomeye cyane yarahombye ubu ngubu nyine ibiriho bivugwa ni iyo Atlas Mara nyine imigabane yayo yari igeze imaze guhombaho 100% ni ukuvuga ko ni nk'umugabane waguraga 100 uragura nka 1 tuvuge ry'idolari ni uko guhomba rero nabo bariho barateza nyine cyamunara ibyo ngibyo baguze mu Rwanda
babigura n'abanyakenya mu yandi magambo ko nyine iyo migabane yabo itagifite agaciro nuko nibyo bagurisha bidafite agaciro Jonathan ngo aho u Rwanda nyine rwagorewe ibyo bintu nzabigarukaho mu kigane cy'ubukungu nyine niyo nkuru ikomeye ibabaje ariko itarantunguye uko muri kugurisha mu mabanki gye nayo narahanuye rwose ko ntaho bizagera ko ari igikorwa nyine cy'amabandi bisanzwe bagufasha iby'igihugu bakagurisha nk'abagurisha uduhene twabo kandi ko ntaho bizagera bizagira nabi nyine bahombeje u Rwanda n'abaturage nta kindi reka rero abashaka kuba babisoma biri henshi mu by'ukuri nabonye abantu benshi bataritaye kuri iyo nkuru nyama ni inkuru ikomeye inababaje narangira abashaka kuyisoma hari ikinyamakuru kiriya nyine kirirwa cyogeza ingoma muri 2020 byose ikinyamakuru igihe cyo ku itariki ya 20 hari article yo ku itariki ya 26 Ugushyingo hashize iminsi ni gusa igira iti KCB yasimbuye Equity Bank igiye kwegukana BPR PLC BPN Bank Populaire du Rwanda KCB ni Kenya Commercial Bank ngo yasimbuye Equity Bank nayo ni groupe y'abanyakenya iyo Equity Bank niyo yari igiye kubigura igombe ko yabiteye imboni ikikuramo akayo karenge uko yabonaga nyine nta gisigaye muri ibyo bya Banki Populaire y'u Rwanda na BRD Service Commercial yayo bagurishiriyo bakabiteranya kugira ngo nyine bivemo amakomisi yahageze ya Kagame na Gatsiko iyo Equity Bank nyine yabiroye itimbiswa dayigirayo iravuga ngo kubera ibibazo bya COVID ngo ubungubu byagomba kugura ngo ntigiye kubigura mu Rwanda aho ngaho ariko haza KCB Kenya Commercial Bank ngo izabigura nabyo ni amaherezo ni ukureba nayo niba itazabitera mu imboni ikavuga iti ibi bintu ntitugiye guhomba bityo bikajwenga urumva nyine aho ayo mabanki yari akomeye cyane mu Rwanda ageze abashaka rero kusomeya article ariko ibimbabwiye ni ukuri kutari muri ya article bayisomeye article yatangira igira iti KCB Group imwe muri banki zikomeye muri Kenya ifite n'ishami mu Rwanda irateganya kugura imigabane ingana na 62 n'ibice 6.06% ya banki y'abaturage y'u Rwanda ndetse ikanegukana 100% ya banki ABC yo muri Tanzania. KCB ikorera mu Rwanda kuva muri 2008 binyuze muri KCB Bank Rwanda Limited. Imaze ku isoko ry'u Rwanda imyaka 12. Iyi banki ifite inkomoko muri Kenya, iri muri gahunda zo kwagura ibikorwa byayo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Ni muri urwo rwego yatangiye gushaka uko yakwegukana ibikorwa bya banki zimwe na zimwe zo mu karere ku ikubitiro ihanze amaso isoko ry'u Rwanda n'irya Tanzania. Mu itangazo KCB Group yashyize hanze kuri uyu wa kane yavuze ko yasinyanye amasezerano na Atlas Mara agamije kwegukana imigabane ingana na 62.6% ifite muri banki y'abaturage y'u Rwanda n'100% muri bank ABC African Banking Corporation ya Tanzania Limited yo muri Tanzania nayo yari ifitwe na Atlas Mara. Aho se rumva ko Jonathan Atlas Mara yaragiye nyine ikanga atajya kugura ibintu ariko ikaba bipfiriyeho ikaba nyine iriho ibigurisha nyine nk'inzoga ibishya. Iyi article yakomeza igiti iki gikorwa kibayeho nyuma yaho mu minsi ishize Equity Group yo muri Kenya ari nayo ibarizwamo Equity Bank yahagaritse gahunda yo kugura iyi migabane ya Banki Populaire du Rwanda biturutse ku bibazo byatewe n'icyorezo cya coronavirus. Ubwo ni urwitwazo Jonathan nk'uko nabivuze mu kanya ni urwitwazo hararungurutse wasanga nyine ibintu bikomeye nyine banki ari igikankara abashaka bakomeza bagasomya article we nzayigarukaho mu kiganiro cy'ubukungu na kaga kwigurisha byari akaga kuko byari bidasobanutse bitanyuze mu nzira zifututse none nuko nyine rihomba nyine riragaragaye kandi rero si cyo cyonyine mu by'ukuri amabanki menshi nari ya banki du Kigali bigaruriye nubwo avuga ngo irunguka cyane ariko buriya nayo ntakirimo
nzabigarukaho Jonathan abashaka kusomya article bakomeza bakayisomera ko bamenye yuko nyine u Rwanda ruri kumanga muri ibyo bibazo bya finance muri iyo sector ya finance no kugira ayo mabanki n'ibindi byose bicuruza amafaranga iyo ni inkuru rero yari babaje na gira ngo dutangirireho ni inkuru yindi ya leta y'agatsiko wenda icyo umuntu yavuga ni mu kubaturanyi Jonathan ngira ngo wumvise inkuru ya Perezida Buyoya nyine ukuntu yeguye mu murimo ukomeye w'umuryango w'ubumwe bwa Afurika yari afite kubera ko yaciriwe urubanza rwo gufungwa burundu adahari bityo rero kuba yagoma mu mwanya kandi mu by'ukuri uwo mwanya wari umwanya w'umuryango u Burundi bubereyemo umwe mu bamambre umwe bityo rero ntabwo byari kumushobokera kuguma kuri uwo mwanya aregura aragenda yivugura ngira ngo wigeze kumva iriya kudeta yabaye yandadaye kanamuhitana harimo abasirikare mu by'ukuri baraba Buyoya ndetse hashize n'igihe nyine Buyoya nyine azakwirura akora kudeta ayikorera wari wasimbuye uriya Ntaryamira nawe wari wasimbuye Ndadaye aho turi muri 1996 niba nibuka neza Buyoya rero akora kudeta akuraho ntibantunganya nyine za zego zari zapfuye mu matora yo muri 1993 amatora yatoye Ndadaye nyine ziba zirasandaye nyine bakora kudeta yeruye hajyaho leta y'agatsiko kari gasanzwe k'abatutsi b'i Burundi b'abahima ako gatsiko rero kamaze kujyaho Jonathan uzi ko noneho abo bahutu bo muri za Frodebu nyine barayishwanyuye hasigara ubusa busa ariko avuka ziya za CNDD FDD bajya mu ishyamba bararwana nabo baraza nyine kubera imitsi baza kugabana ubutegetsi bikaba ari nako bimeze ubu ngubu Jonathan ngira ngo ubyo urabizi ni amateka azwi na buri wese noneho Buyoya habayeho cya kindi cyo barabanza baraceceka bavuga bati ese tubigenze gute ko twakoranye amasezerano arusha ni gute abakoze amahano bahanwa ariko ubanza noneho iriya leta yiganjemo CNDD-FDD imaze kwiyumvamo imbaraga ku buryo nyine ivuga iti reka duhane abantu bakoze amahano ni muri urwo rwego rero Buyoya nyine bamucira urubanza hamwe n'abandi bagera nko ku 12 ariko benshi bari batanahari abaciri urubanza rero Buyoya rero we ni wuzwi cyane kuko yari na perezida akaba nyine yareguye nk'uko wabyumvise reka twumve VOA kibivugaho minota itanu ntibikiri urukurukuru ahubwo inkuru ni y'ukuri uwahoze atwara Burundi perezida Petero Buyoya yaratanze imihoho mu kibanza c'intumwa idasanzwe gishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika mu karere ka Sahel no mu gihugu ca Mali amakuru yo kwizera ijwi ry'Amerika ryaronse rihawe n'umwe mu bamwegereye yagize ati ego nivyo perezida Buyoya yaratanze imihoho itariki 7 z'uku kwezi kw'11 yaciye ashikiriza ikete ibiro bikuru bya Union Africaine inyuma y'iminsi 4 canke 5 ivyo biro bikuru vy'umuryango w'ubumwe bwa Afrika byaciye bimuha inyishu ko vyemeye gutanga imihoho kwiwe ico bikoze ayo makuru yo kwizera avuga ko nubu akiri muri ico kibanza kuko atawundi aramusubirira yagize ati nyene icubahiro Buyoya n'ubu ntarasezera burundu kuko muri kino gihe hari amatora atandukanye mu nzego za Union Africaine ibiro bikuru byamusabye ko yoba ararindiriye gato akora akazi kabayabaye ico bita assurerez affaires courantes nawe yaravyemeye uwundi mukozi w'umunyacubahiro mishami ry'ubumwe bwa Afrika yari yatangarije ijwi rya Amerika ko perezida Buyoya yatanze ikete ryo gutanga imihoho haraheze indwi imwe gusa atubwira ko atibuka neza itarike perezida Petero Buyoya twamuhamagaye kuri telefone yiwe kugira ngo aduhe inkuru y'imvaho ariko ntitwashoboye kumuronka n'ubutumwa bwanditse twamurungikiye ntarabwishura ico bikoze bamwe mu bashingwa manza biwe batubwiye ko inkuru ari ukuri gusa ko wenyene ubwiwe ari we azovyivugira mu minsi iza mu maradiyo n'ibinyamakuru amasoko yacu yatubwiye ko perezida Buyoya yatwaye Uburundi mu biringo bibiri birimwo ikiringo mfata kibanza yoba yanse gushira mu ngorane bumwe bwa Afrika kubera Burundi buri mu bihugu bigize uwo muryango nabwo bukaba bumurondera bwaranasavye uwo muryango kumufata ukamurungikira ubutungane bw'ico gihugu
ayo makuru yo kwizera kandi avuga ko Major Petero Buyoya yafashe igihugu ku nguvu ubwa mbere mu iherekwa ry'ubutegetsi mu mwaka w'igihumbi amajana icyenda na mirongo umunani n'indwi yoba yafashe iyo ngingo yo gutanga imihoho afatiye ku rubanza rw'abagirizwa igandagurwa ry'uwamusubiriye Perezida Melchior Ndadaye yagandaguwe mu mwaka w'igihumbi amajana icyenda na mirongo icyenda na gatatu. Muri urwo rubanza ubutungane bw'u Burundi buheruka kumucira umunyororo wo gufungwa ubuzima bwiwe bwose mu kwezi guheze kw'icumi co kimwe n'abandi basirikare b'intwazangabo bari kumwe ku butegetsi muri ico gihe. Ico bikoze nk'uko vyemezwa n'umwe mu bashingwamanza biwe, urubanza ntirurahera. Perezida Buyoya yarunguruje co kimwe n'abandi basangiye idosiye, kandi haracariho n'izindi nzego zo kungururizamwo mu gihugu harimo n'amasentare mpuzamakungu nk'uko abo bashingwamanza babivuga. Ikindi camuteye makenga nk'uko amakuru dufise avyemeza nuko yoba yanse ko yokwirukanwa nk'uko vyagendeye umusirikare wo ku rwego rwo hejuru yahoramo bahanuzi bakuru b'ubumwe bwa Afrika aturuka mu gihugu ca Ethiopia yiyamirijwe n'igihugu ciwe kimwagiriza gushigikira abagwanya leta mu ntara ya Tigre muri uku kwezi nyene. Naho biruko ayo makuru avuga ko Musa Faki Mahamat atwara ubumwe bwa Afrika n'inzego z'uwo muryango buba baratangaye kubera iyo ngingo yo gutanga imihoho ya Perezida Buyoya, kuko izo nzego zari zamwemereye ko zizomukingira. Gusa gutanga imihoho bamwe mu bamwunganira babona ko ari ingingo yizwe neza kandi yitondewe ico bise decision muri. Amakuru ya mbere yavuga ko Perezida Buyoya yoba yaciye yihutira gusaba ubuhungiro mu gihugu c'Ubufaransa, naco kikamusaba kubanza guhagarika ibikorwa vya politike. Yamara isoko ryacu gize ijana ku ijana ryatwemereye ko Buyoya ahubwo yamaze gusaba ubuhungiro mu gihugu ca Mali, kandi ko yamaze kuburonka ndetse ko n'umutekano wiwe ukingiwe bikwiye. Igihugu ca Mali na karere ka Sahel ni gice Petero Buyoya w'imyaka 71 amenyereye, kuko yarahamaze imyaka 8 ahakore nk'intumwa idasanzwe y'ubumwe bwa Afrika. Yaragize n'uruhara rukomeye mu biganiro byahuje leta n'abasirikare baheruka gutembagaza ubutegetsi muri icyo gihugu kugira ngo ubutegetsi busubire mu minwe y'abasivile. Major Petero Buyoya yahunze igihugu ciwe amaze kuja muri ico kibanza inyuma y'indiyane za politike zadutse mu mwaka w'2015, aho nyakwigendera Perezida Petero Nkurunziza yashaka kwitoreza ikindi kiringo abamugwanya bavuze ko giciye kubiri n'ibwirizwa shingiro. Imbere yaho gato Buyoya n'ubutegetsi bw'u Burundi ntibarabana y'ingwe, kuko mu mwaka w'2014 igihugu ciwe cemeye kumushigikira mu kurondera gutwara umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'igifaransa, Organisation Internationale de la Francophonie. Ico gihe iradiyo y'abafaransa RFI yamubajije ko yoteza imbere uwo muryango, kandi yaratembagaje ubutegetsi kabiri agatwara muri ubwo buryo kuva mu mwaka w'1987 gushika muri 1993 akagaruka ku butegetsi mu mwaka w'1996 gushika mu mwaka w'2003 hamaze gusinywa amasezerano ya Arusha. Major Petero Buyoya yishuye ati igikuru singe n'umuntu ashika ku butegetsi, ahubwo nica amarira abanyagihugu ari kuri ubwo butegetsi hame ninge naburekura. Jewe nafashe igihugu kabiri atamarasa sesetse, nsubiza ubutegetsi neza atamarasa sesetse, nemere vyavuye mu matora, nongera nemere vyavuye mu masezerano ya Arusha, ndakinjura mu mahoro. Pierre Clavier Niyonkuru, Kigali, ku bwijwi rya Amerika. Ngo nta marase asesetse bwa kabiri asesetse bwa kabiri asesetse cyane rwose. Ya mbere yego yakuraho abagaza n'ibyo ari kwakuraho banki bantunganya yari kudeta imaze igihe yarakozwe mu by'ukuri, bariho bareba gusa ukuntu bazabigenza, kandi hamenetse amaraso menshi aranakomeza aranameneka aranakomeza aranameneka kugeza nyine bakoranye amasezerano na CNDD-FDD. Ibibazo biragabanuka ariko na nyuma hagiye habaho ibintu nabyo bita bitoroshye. Jonathan, ubutegetsi nyine bw'igitugu, ubutegetsi bwakoze amahano akenshi iyo ababufite bashaka kugumaho biba ari nko kugira ngo badahure n'abiya bya Buyoya. Aha umuntu yatekereza Kagame n'agatsiko ndetse n'abandi bakoranye nk'abakayumba nyamwasayijamo. N'ibyawe Jonathan? Urakoze muvandimwe Yosefu. Kuri iyi nkuru ya Petero Buyoya irerekana mu by'ukuri isura y'ubutegetsi
bw'abadiktateri bo muri Afurika, cyane cyane muri kariya karere kacu ari mu Rwanda n'u Burundi. Cyane cyane impamvu mvuga u Rwanda n'u Burundi ni uko ari bo duhuje amateka y'ubwoko bw'abahutu n'abatutsi, ari n'amateka y'ubwicanyi bukorerwa ayo moko yombi, bukaba ari ubwicanyi bwabaye karande ibihe birebire uko ingoma zagiye zisimburana. Mu Burundi ingoma zari zikomeye cyane, zari iz'abatutsi. Uburyo rero bagiye bica abahutu nk'uko tujya tunabivuga ko 72 habayeho jenoside yakorewe abahutu b'i Burundi, bikagenda bikomeza no mu butegetsi bwagiye bukurikiraho, kugeza naho bagiye bibasira na bandi ba perezida b'abahutu bari bagiye bajyaho batagiye bamaraho iminsi. Twavuga nyine nka ndadaye uburyo bamwishe. Ibyo byose rero ni ikigaragara, ikigaragara ni uko iwacu umuco wo kudahana wahawe intebe, haba mu Rwanda aho mu Burundi wahawe intebe abagiyeho ari abicanyi, n'iyo bahunze igihugu cyangwa se bagiye ahandi hantu bisa nk'aho ubwo ikibazo kiba kiri. Ahubwo dushimire Abarundi ko bo babasha noneho no gukurikirana bikajya no mu manza. Urabona ko ubwicanyi bwakozwe ku butegetsi bwa Buyoya, ubu urabona ko bwamugezeho ingaruka kuva aho bamuciriye urubanza, atangira gusaba ubuhungiro, akazi yari afite agasezeyeho. Ibyo rero ni ibibazo bikomeye, ariko ntabwo bizamukuraho icyaha yakoze akiri perezida. Iwacu naba ni Burundi, kuko abaperezida benshi b'u Burundi ntabwo bagiye bapfa bishwe, ngira ngo kereka Ndadaye, undi ni Ntaryamira wishwe na FPR Inkotanyi bamwicana na Habyarimana. Ariko ubundi ntibakunze kwica abaperezida babo, bakunze kuba abaperezida babo bari aho abagiyeho bakabasimbura, ariko ntibabica. Iwacu rero ho nta muperezida uvaho atari uko ndamwishe. Dufite amateka kuva twabona Repubulika, Kayibanda yagiyeho 73 Habyarimana aramwica, amukorera kudeta arangije aramwica. 94 Inkotanyi zifata igihugu, zihanura indege, zica Habyarimana, zica na Ntaryamira, umwe perezida w'u Rwanda undi ari w'u Burundi. Ibi rero, ibi byaha by'intambara cyangwa se ibyaha byibasira inyokomuntu n'ibyaha bya jenoside, iwacu bimeze nk'aho ari ikintu gisanzwe, cyane ko ufashe ubutegetsi akingirwa ikibaba n'ubwo butegetsi, akica mbega abavuye ku butegetsi bakaba batime yugiyeho. Amateka rero yabaho iwacu, uburyo abatutsi bagiye bagira ingorane zikomeye cyane muri leta zari ziyobowe n'abaperezida b'abahutu, kugeza 94 jenoside yakorewe abatutsi babatsemba. Ariko noneho niki rero byatumariye ko FPR yafashe igihugu n'iryo kora rya jenoside rigatuma Inkotanyi zifata igihugu vuba? Ni irihe somo dukuramo, cyane ko n'abagize ingorane bagahunga leta barimo bahinduka bere kandi ari abicanyi bo mu rwego rwo hejuru? Wenda ngira ngo icyo cyiciro turaza kukigeramo, ariko icyo nashakaga kuvuga ni iki, nuko mu by'ukuri ikigaragara ni uko icyaha wagikora ntabwo gisaza icyaha cy'ubwicanyi cyangwa se ibyaha bya jenoside. Aho wajya hose, amaherezo byanze bikunze ubutabera buzabaho kandi buzagufata.
umuntu wese ubungana amaraso y'abaturage yishe amenye neza ko igihe kizagera agakurikiranwa. Nubwo ubu ngubu baba bari aho bidegembya, ariko amaherezo azagera. Ibyo ni byo nagira ngo ndangirizeho Yozefu. Ndagushimiye Jonathan, nta mukurangiza rwose ano makuru avugwa mu Rwanda, makuru y'ingenzi, kuko havugwa menshi ay'ingenzi. Sinabura kukangurira abantu kumva ikiganiro cyahise ku cyumweru, ikiganiro cya VOA cy'Ijwi rya Amerika, ikiganiro muri isanga cyo ku cyumweru tariki ya 29 z'ukwa 10/2020, ni ukuvuga ejo, igice cya 18 kuri coup d'etat muri 1973, igice cya 18 Jonathan. Inkuru y'ingenzi ni ukuntu bagaruye umwicanyi kabutindi nyine wakoze torture, wakoze iyicarubozo ariko rero bari abanyapolitiki muri 1973, ariwe Burasa Francois, icyo gihe yari lieutenant ariko inyuma nduga araje kugeza ku igarade rya komanda. Uwo Burasa rero nta biba atakoze, yabaye n'umusederi. Akaba Jonathan ari na mukuru wa Jean Bosco barayagwiza nyine, umwe mu basederi nyine bakoze amahano ngira ngo Jean Bosco barayagwiza baramwumvise. Uwo mukuru rero wakonye abantu ni umwe mwakonye abantu ku gikongoro, komanda Francois Burasa icyo gihe yari lieutenant. Baramugaruye ejo, bamugaruye nyine abantu benshi bari babajwe, nk'uko natwe twari byari byatubabaje kumva abeshya ngo ntazi ku gikongoro, ngo ntazi ku gikongoro, ngo na kamite yawo ntayazi, ngo na prefetire ya gikongoro ntawazi. Jonathan, prefetire ya gikongoro iyo wanyuraga ku gikongoro utarashaka no kujya muri uwo mujyi, dore ko wari umujyi buryo kuri uri ntawo, kintu cya mbere wabonaga ni biro ya prefecture, kuko biro ya prefecture ya gikongoro niyo biro ya kugeza muri za 1994 hafi aho, niyo biro ya prefecture mu by'ukuri yari yubatse neza, ifite ikoze mu bya muviringo, ikoze yubatse nk'uruziga kandi ku gasozi ahantu rwose yitaruye. Niyo prefecture yonyine mu Rwanda yari yubatse neza ku buryo bugaragara yonyine, kandi nicyo kintu cyonyine uroye cyari gihari. Indi zu nini yari hari ni prison na iyo kamite. Uwo Burasa rero ngo ntabizi Jonathan, ngo yahanyuze ngo ajye Cyangugu, niyo hanyura ujye Cyangugu, uburuzi cyane cyane iyo prefecture iri ku gasozi rwose urayibona, kandi ntushobora kuyoberwa Jonathan, yaragaragaga cyane iyo prefecture. Arabeshya akabeshya n'ubita abeshyeka nyine, hari abantu banditse nyine bandikira VOA bamubeshyuza ku mugaragaro nyine, bamukoze isoni nubwo ntazagira umwicanyi nkawe ntazagira, ni ateye ubwoba uwo Burasa Francois Jonathan. Biya biganiro byarahise nyine avumbuka aho yari ari, aho yari yaracitse nyine, yari yibwira ko ibintu byahise hashize imyaka uhereye kuri 1973 na 1976, urumva ko hashize imyaka 50 n'indi Jonathan, ariko amahano arakurikirana n'aba bose bayakoze Jonathan azabakurikira. Urabivugaho iki? Sinzi niba ufite icyo ubivugaho cyangwa se tujye ku gice cya kabiri, kuko nacyo hari abantu bari bavuga ngo twibagirwa amahano. Ni icyo nkuru nyamukuru nyine, aho umuvugizi wa Kayumba nduzi ko atari umuvugizi w'ihuriro nariyo ryasandaye, avuga ngo dukwiye kwibagirwa amateka nyine tukayihorera tukayarenzaho, nta kuvuga Kayumba. Jonathan rero ni kiganiro, ndumva twajya kuri icyo gice cya kabiri mu kiganiro. Yego, urashaka kuvuga? Ndakumva. No, nta kibazo, wakomeza kuko icyo nari buvuge nibyo nari maze kuvuga, nuko bicanyi bose ntaho bazacikira ubutabera, kuko ibintu baba barakoze abantu baba babizi, ntabwo ari ibintu wapfukirana. Yego yego, komeza komeza. Mu kiganiro rero na hari abajene bakoze amateleviziyo kuri ya YouTube, hari umudamu izina rye naryagiwe yitwa Muhorakeye w'umujene, nduba yahoze ayobora Jambo, ariko avuga ko nyine ibyo yavuze ku giti cye
afite televiziyo nawe yitwa Ndabaga TV, ni umudamu cyangwa umukobwa aracyari mutoya. Izina rye ntabwo naryanditse, ntabwo rinjemo. Ariko hari ibintu byinshi yavuze yibaza, avuga ko ari opinion ye. Ni byiza cyane no kugira opinion, kugira amahirwe, kugira ubutwari bwo kugira opinion ukanayivuga. Yavuze byinshi, avuga ku by'Abanyarwanda nyine, ku by'abuzi, kuri biriya byo vuga ngo Kagame ntakiriho, kuri biriya bya aza kugera kuri rya teme twita iteme ry'ibikenyeri ritwikirije amashara Jonathan. Rimwe umuntu yatwandikiye akavuga ngo n'uruvu ngo rurya ramutse ruryambutse rwa ruhama. Rya teme rero nayo rigarutseho, avuga ko ibyaryo bidasobanutse na gato. Tuzabigarukaho ubutaha, ubu nta mwanya turibone, igihe cyahise. Nagira ngo mushimire ubwo butwari bwo kuvuga icyo atekereza kandi akaganisha heza, mu byerekeye ku kubaka u Rwanda bya nyakuri, kubaka imitima y'Abanyarwanda bitari ukubakira ku kinyoma. Reka rero dutinde ku bashaka kubakira ku kinyoma, ariko tunashima abababajije. Ugira ngo Aha uyu mukobwa ni wavugaga ni Constance Mutima Ukeye? yego yego rwose, urakoze cyane. Constance Mutima Ukeye, ni Constance Mutima Ukeye, urakoze cyane. Tumushimire rero. Sinajya nkunda kureba ibiganiro atanga kuri opinion ze, ariko nabonye rwose. Nahise rwose nafata abonnement kuri iyo TV ye, kugira ngo nyine nzajya nkurikira ibyo bitekerezo bye, kuko nabonye ari umuntu udatinya kuvuga icyo atekereza, kandi birushije benshi barya indimi, nk'abo tugiye kubona mbese. Jonathan, reka rero dushimire Constance Mutima Ukeye. Ariko tunashimire n'uyu nguyu wabajije ibibazo bya nyabyo, akabibaza Mutabazi Etienne, ngo umuvugizi w'ihuriro nyarwanda RNC. Mu by'ukuri jye mubona ari umuvugizi wa Kayumba Nyamwasa, kimwe n'uwo yasimbuye Jean Paul Turayishimye. Jonathan, reka rero muri icyo Ariko kiganiro bakoranye na RNC ni Kayumba Nyamwasa. rwose twita MPRDM Kayumba Nyamwasa, ntabwo twebwe tujya dushidikanya. Ariko rero nabonye nari n'abandi batagiye kubibona gutyo. Jonathan, hari n'abandi batangiye kubibona ku byo twavugaga, ku byo tudahomye kuvuga. Bimwe Kayumba ajya yivuga ngo rwose ngo imyaka ine yose ngo tubuye ibyo ngibyo ku gihe, ikibi yashyizeho nawe bikiba kiriho tuzakomeza tubuye imyaka ine. Nibareke kubeshya, nibareke guhemuka, nibareke ubugome. Natwe tuzi bityo, niho tuzahagarara na wundi mu gihe ibyo byose bizaba biriho. N'icumi izashira, nizere ko itazashira bakifite ayo mahano bashyizeho, kabone n'ubwo bafite abaterozi b'ibindi nka Mutabazi Etienne. Tugiye kureba Jonathan wiyita ngo ni umuvugizi w'ihuriro nyarwanda, kandi icyo kiganiro rero ngira ngo nawe warakirebye Jonathan, cyitwa ngo Programme Politique ya RNC Ihuriro Nyarwanda, yaba ari iy'iterabwoba? Bakagira bati umutumirwa wacu ni Dr. Mutabazi. Jonathan, iyo reka tubaze twumve ukuntu babanje bagwaza Mutabazi ngo ni presente nyine, ngo niyibwire abariho babumva. Reka twumve uko yabibwiye Jonathan. Tugende kamwe kamwe. Ndabona iminota igiye, reka tuyi buri ndajya ndangiza noneho, ngusabe kugira icyo Tuguhaye ikaze, niba bitakugoye watangira wibwira abaduteze amatwi, abantu bagiye kumva bumva ubaye umuvugizi wa RNC. Ese Dr. Mutabazi Etienne Mucyi, mu magambo make mbere yuko dutangira inama y'ikiganiro cyose. urakoze cyane. Urumva ndi Umunyarwanda avuga Ikinyarwanda kimwe n'abandi Banyarwanda bose bamaze igihe mu buhungiro. Njye ndumva amaze imyaka hafi 26. Ni ngombwa ko rero twicara tugatekereza ibibazo tuba twumva mu gihugu, tutirebyeho cyane ahubwo tureba ibibazo twumva Abanyarwanda bafite hirya no hino, ukuntu banyanyagiye hirya no hino ku isi, tukaba twicara hamwe kugira ngo tubiganire. Ndi umuvugizi w'ihuriro wabivuze, ndi na komiseri ushinzwe amategeko mu ihuriro nyarwanda RNC. Ni n'umurya ni na
RNC ni ishyaka rya politiki wenda ibyo twaza kubivuganaho nabayemo kuva ryashingwa kugeza ubu nabaye umukangurambaga mu ntara ya Afurika y'Epfo nza kuba umuhuzabikorwa wungirije w'intara nyuma mba umuhuzabikorwa w'intara muri Afurika y'Epfo mu matora ngira ngo yabaye mu 2016 mba komiseri ushinzwe amategeko akaba ari ibyo ndimo mbere twagiraga manda z'imyaka ibiri muri manda y'imyaka ine ufite manda kugeza mu mwaka w'2022 turatane wumvise uko nyine iyi presence wamwumvise nyine ko yatangiranye n'ihuriro nyarwanda sinzi icyo wumvise muri presentation ye natani banze utariho nyumva wenda ndakumva ndakumva uretse ko abeshya ntabwo yatangiranye n'ihuriro nyarwanda ihuriro nyarwanda ahubwo ryaramurokirise aza kuba umuyoboke waryo yego nta kindi numvisemo kirenze ikindi numvise ni uko ahubwo numvise ko manda z'imyaka ibiri bazikuyeho noneho hari ubanza barazigize imyaka itandatu avuze ngo azavamo muri 2020 ngo nini ngo nini ubu ntihashize ine kandi avuze ko azarangiza na 2022 ubanza ari itandatu ku mugani wawe sinakubeshya ariko ubanza barongeye gutora muri 2008 Jonathan muri 2008 bakoze ibiri tumaze gutandukana kuva muri 2016 2018 none badakora andi matora ya nyirarureshwa ndabyibutse reka dukomeze twumva ahantu avuga nyine bamubaza bati mu myaka icumi ihuriro rimaze niki mwagezeho ariko kuri icyo kintu cy'amatora Yozefu ndagira ngo utari wakivaho abantu batazanibwira ko muri RNC haba amatora nta matora haba habaho kunoma kandi ibyo byose bikorwa na Kayumba uribuka ko Kayumba ubundi ariwe wari ushinzwe ngo ibintu by'amatora nyuma afite abantu bamufasha kwiba muri Afurika y'Epfo afite uri witwa Safari Starle wibaga n'umuri MDR akagira hano mu Burayi akagira uwitwa Nyirinka Stasi nawe wari igisambo muri mudera aho ngaho afite ibisambo rwose yari kwishyura azi neza uribuka ko Kayumba niwe wari ushinzwe kwakira kandidatire no guhagararira amatora uribuka ko muri nyuma dutandukana yaje kwigira vice coordinateur kandi ariwe ukuriye amatora ukibaza ute se we kandidatire yayihaye indi yego rwose kugira ngo aze kuba vice coordinateur ariwe wari ukuriye amatora ariwe wakiraga kandidatire z'abandi noneho we aze no kuba vice coordinateur ugize neza kwibutsa ko muri RNC nta matora hari kandi twagiye tunabivuga kandi nushaka tuzana bigaruka ko dufite ubuhamya bwinshi butagira ingano yes noneho reka twumve neza ko n'ikinamico reka dukomeze twumve gatoya tuko hari byinshi byo kuvuga ahavuga nyine uko ihuriro ryashinzwe Jonathan urumva ko yavuze ngo yatangiranye naryo ariko aravuga nyine ageza ku icumi barishinze aho none uraza kumbaza ntabavuga amazina n'abashinzwe n'abanditse Rwanda briefing atavuga amazina uri umuvugizi w'ihuriro nyarwanda RNC rero ni gute abanyarwanda ko rimaze imyaka icumi ari ihuriro rihuza abanyarwanda mu rwego rwa politiki mu myaka icumi rero ngira ngo ikibazo cyane nk'umuvugizi waryo wavuga ko muri iyo myaka icumi ihuriro nyarwanda ryageze kuki ni izihe mbogamizi mwahuye nazo mu gukora politiki itavuga rumwe n'ubutegetsi ariko ari na politiki nyine ikorerwa hanze y'igihugu urakoze cyane burya ikintu cyose kigomba kugira aho gihera kikagira uburyo gikora
abantu nyarwanda bakunda kwibaza kuri icyo kintu mu mazi imyaka 10 nkaho ibikorwa byacu ari ukubirebera mu ntuza mu ndorerwamo y'imyaka ariko ntibabirebere wenda no mu ndorerwamo y'ibibazo bihari bikomeye bigomba gukemurwa niba abantu bahuye mu 2010 ari abantu 10 bakavuga ati dushyizeho ihuriro nyarwanda rinsego ndavuga abarishinze hagomba no kuboneka umwanya wo kugira ngo bubake iryo kuriro rikwirakwiza amashami hirya no hino abo ni abagabo bahuriye Bethesda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bumvikana ku bitekerezo wabonaga ibyinshi byari bikubiye mu nyandiko yitwaga Rwanda Briefing n'inyandiko yari yanditswe n'abayobozi bahoze ari abayobozi bane bari bavuye muri Leta y'u Rwanda ariko mu by'ukuri yerekana n'ibibazo byariho muri mu gihugu muri icyo gihe kandi wenda bimwe bikina ariho ubu ngubu ubwo rero kuva icyo gihe ihuriro ryagiye ryiyubaka rikwirakwiza amashami yaryo batangiye ari abantu 10 ariko ubu ngubu turi ihuriro rifite abayoboke benshi kandi turi mu ntara nyinshi ngira ngo zigeze nko kuri 15 16 subiramo ikibazo cyawe iyo muvuze ngo muri mu ntara zisaga 16 mamuvuga ibihugu intara ni ukuvuga igihugu kirimo abayoboke ibihuriro nyarwanda niko tubivuga tufite uburyo ihuriro ryacu teye tuvuga iyo twese turi kumwe nk'abayoboke bihuru tuvuga ko ari igihugu cyo gihugu tuvuga mu by'ukuri ni u Rwanda ntiwite cyane kuba dutatanye hirya no hino ku isi ariko igihugu tugamije ni u Rwanda dufite rero urwego rw'igihugu tujyana n'urwego rw'intara intara ni igihugu icyari cyo cyose kirimo abanyarwanda bari muri mu ihuriro nyarwanda Rwanda National Congress Jonathan uzi ko iyo babaje aho bageze buryo bavuga ngo bafite za structure niyo babaje aho urugamba bari basezeranije abantu bigeze aravuga ngo bafite za structure sinzi niba ari cyo wifuza kuvuga kuri iyo mvugo ya y'umuvugizi wa Kayumba Nyamwasa Jonathan urakoze muvandimwe Joseph nagira ngo ngushimire nanone kuko iki kiganiro ni ikiganiro mu by'ukuri cyagaragaje ibinyoma byinshi no kuri mangatanya no gusambagurika kuyu umuvugizi wa Kayumba ingingo ya mbere yavanje kuvuga ko yatangiranye n'ihuriro ku ngingo ya kabiri avuga ko ihuriro ryatangiwe n'abantu 10 abo bantu 10 ntiyabavuze ngo wenda navuge ko muri abo bantu 10 atari arimo anavuga ko aba byahereye kuri Rwanda Briefing yanditswe n'abantu bane bahoze muri FPR nabo ntiyabavuze nabo ntiyabavuze bigaragara ikinyoma gihunga amacakubiri Kayumba afashijwe n'abateruzi ibindi bashyize mu ihuriro bakarisenya abari barashinze iryo huriro haka uretse umuvandimwe wacu nyakwigendera Patrick Karegeya watuvuyemo yishwe na Kigali abandi 9 mu by'ukuri twari twararyubatse nk'uko amoko yacu ari nk'uko twari muri mu mashyaka atandukanye mu gihe cya Repubulika ya mbere ya kabiri na Repubulika ya Kagame duhura nk'uko ubizi Yozefu tugiye kubaka ikintu kigaragaza uko turi no kuga ku mateka yaranze izo leta uko twagiye tuzibamo no kuvuga amakosa yazikozwemo n'abayagizemo uruhare n'abari muri twe tugashingiraho gusaba imbabazi dushingiye ku byo twagiye tunyuramo mu mirimo twari dushinzwe nibyo twumvikanye na Kayumba Nyamwasa nibyo twari twumvikanye na Patrick na Dr. Theogene na Dr. Gahima na Chondo na Dr. Hakizimana na Nayigiziki na Jean Paul Turayishimye
nkuko twari nawe Joseph nkuko nanjye nkuko twari turi 10 twubaka RNC muri abo bantu rero wibuke ko abatutsi barimo harimo nyakwigendera Patrick harimo Kayumba harimo Rudasingwa harimo Gahima harimo Musonera harimo Jean Paul mu bahutu harimo Joseph harimo Chondo harimo Hakizimana na nayigize iki uretse Patrick watuvuyemo yishwe abatutsi bari muri bubatse RNC kubera imidugararo n'imvururu za Kayumba bifashijwemo nabo bateruzi ibibindi bane barimo aba ngaba bagenda biyongeraho ndavuga barimo Chondo Hakizimana na nayigize iki noneho na Kayumba wari ufata wabakoresheje wa kugira ngo bamufashe gusenya ihuriro abandi bose niwe mututsi wenyine usigaye abandi bose bavuye muri iryo huriro noneho we nabanditse Rwanda briefing nabo niyo ngingo nari ngiye kugeraho abanditse Rwanda briefing ni Gahima ni Dr. Théogène, Dr. Gahima, Colonel Patrick Karegeya nyakwigendera na General Kayumba. Nyamwasa. Patrick nawe nanone wavuye muri abo bane Gahima yarabereretse Rudasingwa arabereka kubera izo ntambara za Kayumba zo kubeshya ngo agiye kurwana intambara ngo afashe ngo FDLR n'abahutu ko basubirana ubutegetsi nk'ibyo bari bariho tubabwira tuti izo ntambara mushaka gutegura ntizishoboka ni muzireke ntabwo igihe cyari cyagera mureke tunyure muri izi nzira izi n'izi twari twarateguye abo ngabo hasigaye we wenyine Kayumba uwo nguwo bahetse uyu munsi wa none akaba asigaranye ibyo bisigazwa by'ihuriro ryahwereye ryuzuye gusiba inyoma no kugenda bahisha ukuri ku mateka yacu ibyo twari twarasezeranye kuvuga muri icyo gihe yanze kubivuga nibyo twatangiye tuvuga kuva dutanye kuko twarabimubwiye ko igihe kigeze kugira ngo ukuri kujye hanze niba dushaka koko guha icyizere abanyarwanda tudakwiye kubaha icyizere gihisha ibinyoma kuko ubwicanyi bwakozwe muri kiriya gihugu Joseph nk'uko ubizi ni ubwicanyi ndengakamere kugira ngo hakorwe genocide ebyiri mu gihugu kirimo amoko atatu amoko abiri avemo amarane mu buryo nk'ubwo twabonye bifashishije inzego z'igisirikare n'inzego z'iperereza kugira ngo bateze ayo macakubiri uyu munsi wa none abantu bakaba baruca bakarumira ngo ibyo bintu ntibikavugwe ari nabyo twari twubakishije ihuriro Rwanda National Congress tuvuga ko tugomba kubivuga ikintu ku kindi cyane cyane ko Kayumba yari azi neza ko agomba gusobanura ndagira ngo nibutse abadukurikiye ko Kayumba nyuma y'urupfu rwa General Fred Gisa Rwigema wari uyoboye RPA dutera muri 90 hagakoreshwa mayeri n'ubugome ndengakamere bwakozwe na Kagame abufashijwemo na Kayumba na bakabarebe n'abandi bari bafatanije bakica Rwigema nyuma hakaza gukurikiraho kwica abari bamukurikiye aribo bayingana na Bunyenyezi noneho ndagira ngo nibutse abadukurikiye ko habaye ikibazo kugira ngo Kagame abashe kwimikwa kugira ngo ayobore FPA intambara yarananiranye inkotanyi zisubira Bugande ku mupaka w'Ubugande zisubiye Bugande biba ngombwa ko Uganda yemeza abasirikare bacu ko bagomba kwakira Kagame nk'umuyobozi ni naho habaye ikibazo cyo kuvuga ngo
mureke tuzabiganire twafashe igihugu ari nayo mvugo n'ubu ngubu n'aba ngabo barimo bavuga ibyo bintu byose birazizinga birazimangatana murebe n'uyu munsi wa none urupfu rwa Rwigema ntabwo baruvuga urupfu rwa bayingana na Bunyenyezi na bagenzi babo ntabwo baruvuga kuko Kayumba yamaze kwimikwa ahabwa DMI ahawe imbaraga zo kwica abantu bose bagiranye ikibazo na Kagame mu basirikare izo mbaraga zikomeza kugeza dufasha igihugu ari nazo zakoreshejwe mu kwica abaturage b'abahutu ndetse na bamwe mu batutsi ariko cyane cyane abaturage b'abahutu mu ma prefecture atandukanye twanyuzemo cyane Byumba Kibungo Ruhengeri Gisenyi Kigali Butare Gikongo ayo na ma prefecture yahuye n'ingorane za DMA ibyo byose ni Kayumba wabikoze ku bufatanye bwe na Kagame na Kabarebe ariko wari top yabyo wari unayoboye DMI ni Kayumba kugeza uyu munsi wa none atari yanemera ko yayiyoboye ayihunga uribuka Yozefu ko hari aho yigeze kubeshya ngo yarayoboye ngo bato ya 21 yego kandi icyo ni ikinyoma so ikigaragara rero ni iki nuko ibyo byose byihishe inyuma y'ubwo bugome n'ubwo butindi ari byo mu by'ukuri agerageza bagerageza gupfukirana no guhishira ishingwa rya RNC abari barishinze uko RNC yasenyutse igasigara ari ishwangi noneho nibyo rero uyu muteruzi w'ibibindi atangiye kuri manga atanyegera ngo yatangiye ihuriro ngo ari mu batangiye ihuriro nyuma akagira ati abubatse ihuriro bari abantu 10 ntasobanura niba muri aba 10 yari arimo ntasobanura bari barigize ese risigayemo bande bari mu moko ameza ate nk'uko twari twarishinze ese ibyari byateguwe ko bizakorwa byashyizwe mu bikorwa icyo ibyo byose nta na kimwe bashobora gusobanura kubera ko buzuye ibinyoma Yozefu nuzabishobora uzagarure ibiganiro nagiranye na bari abateruzi b'ibibindi mbagira inama mbabwira ubwicanyi bwa Kayumba n'amayeri ye nuko agiye gusenya ihuriro kandi abifashijwemo nabo bakarahira ko badashobora gusenya ihuriro kandi ko badashobora kunyuranya n'ibitekerezo nari mbahaye Jonathan wabuze uti ibinyoma ariko aho hose mu kiganiro cyose avuga kine ko RNC yashingiye ku kuri kandi kigendera mu gushaka kuri Jonathan reka hari aho dukomeze twongeye dushimire uno musore wo kuri ku mugaragaro radio televiziyo ku mugaragaro witwa Ngendahimana Jean niwe dukesha kino kiganiro nyine aho yabaje yahasi ibibazo oya si bibazo rwose Etienne Mutabazi umuvugizi wa Kayumba Nyamwasa radio televiziyo ku mugaragaro ikaba ari yange Ndahimana Jean uwo ngo ni wa muhasi ibyo bibazo reka kuko yaramubaje ati yakomeje kumubaza nyire ku mateka ku bumva amateka ariko akamwibutsa yuko mu bayobozi ba RNC arimo abagize uruhare mu makuba yabaye mu Rwanda reka tubyumve nyine wa muntu avuga ngo baharanira ukuri ko reka tubanze twumva haravuga ngo bazigisha ukuri mu mashuri ngo abana bamenye ukuri ngo bidahuye na radio ngo bidahuye na ya leta y'agatsiko k'abatutsi ngo ariko ngo bo bazigisha ukuri kandi ari ibinyoma gusa biranga reka twumve aho mubaza ati ariko mu bayobozi ba RNC harimo abakoze amahano muri 1995 1996 1997 aho yibagirwa za 90 kuva 90 ahubwo zose ndetse na nyuma yazo reka rero dukomeze ikiganiro cyacu twe kuzahirana n'amateka ahubwo dukomeze twibake ni ijambo uvuze ariko muri aya mateka nyakubahwa Mutabazi murabizi ko ari amateka abanyarwanda batumva cyangwa se batumva kimwe muri rusange gifite amateka atari yunga abanyarwanda batarumva kwayo ndetse no mu bivugwa murabizi ko hari ibivugwa muri RNC by'umwihariko ngira ngo nari ikibazo nashaka kubaza
MRNC hari bivuga ngo abayobozi ba ihuriro nyarwanda RNC baba baragize uruhare mu bibazo byabaye mu Rwanda 95 96 97 by'umwihariko babivuga nabo mu bwoko bw'abahutu amoko ntago ari byahimbye amoko arasanzwe no bakavuga ati ariko se ihuriro nyarwanda RNC mu gihe bamwe mu bayobozi baryo akenshi nabo bashakishwa n'ubutabera ni gute batubwira ko ubwiyunge ndetse no n'ubumwe bishoboka mu Rwanda abo bantu bo ubasubiza iki muri rusange urakoze ndagira ngo ndanongere nguhe ubunararibonye gifite nuko naba nakoze mu cyikarusha kuva mu 2000 kugeza mu 2012 navuga wenda ko hari ibintu nzi abo banyarwanda uvuze ndibaza na abacamanza ni ba procureur buryero birakoshye mu bintu nkabiriya ubuka ngo umuntu kanaka yakoze ibi uranyumva turakumva buriya mu bintu nkabiriya by'intuza by'ibyaha byakozwe abantu bagombye kwitonda biroroshye kuba wavuga uti kanaka yakoze ibi yakoze ibi ariko rero nanone ugomba kuvuga uti nari mpari mpagaze icyo ni icyambere kimwe icyaka ushobora kuvuga uti narabyumvishe iyo wabyumvishe hari n'abandi baba barabyumvishe biravuga ngo se mwumvishe iki ibyo babyitangira ngo mu gifaransa ibyo bita privacy constitutionnel y'abantu babonye ibintu ushobora no kuvuga uti narabisomye barabivuga byabaye ikimumu ariko rero wagombye kuntuza kuko buriya biratworohera nk'abanyarwanda kuvuga ngo kanaka yakoze ibi ubundi nanone mu gihugu cyabayemo ibintu nk'ibya mu Rwanda dufite n'inshingano yo kurekuranira no kuvuga kugira ngo tuzagere ku bumwe n'ubwiyunge ntabwo ari uko abantu bose bazaba bafite ibiganza byera hazaba wenda abana bataravuka bashobora bo ntabwo wenda bafite icyari cyo cyose ariko abantu bari hungu ubu byaba ari ukwirangagiza uvuga ngo njyewe ngo ndi miseke igoroye ngo buriya ni wakoze ibi ngibi ndajya nkubwira rero ko nk'ihuriro twebwe dufite gahunda y'umwe n'ubwiyunge nyabwo iyo ni intego yacu ya gatatu irimo ngira ngo ingamba eshanu ngira ngo ngusomere turateganya gushyiraho gahunda zigamije kubwizanya ukuri ku mateka y'igihugu nukuvuga zigamije nuvuga gahunda usanga abahutu abatutsi n'abatwa baringaniye buri wese afite ijambo ntawe uvuga kubera ko yashyizweho igihugu no igitugu noneho ukavuga uti njyewe nabibonye gutya njyewe nabibonye gutya noneho mukagera ku mwanzuro kuko buriya ibyagiye biba mu Rwanda nuko hagiye havuga gusa uruhande rufite ingufu nk'uko bimeze n'ibyo biri bubona mu Rwanda bavuga ariko ntitwibagize ko hariya mu Rwanda bavuga ururimi rw'agatsiko k'abatutsi kari muri leta nibyo bivugwa ibindi tubyibagirwe cyangwa tuzabigarukeho mu kiganiro kirambuye dufite na n'indi ngamba yo gushyira intego mu bikorwa yitwa ngo ni ugushyiraho gahunda yo kugoboka imfubyi n'abapfakazi b'amahano yagwiriye u Rwanda nta vangura iya gatatu akaba ari ugushyiraho akanama gashinzwe gutegura uburyo amateka y'igihugu azajya yigishwa mu mashuri tugashyiraho uburyo bwo kwigisha abana bato n'abakuru ibijyanye n'umwe n'ubwiyunge no gushyigikira ubuhanzi ubugeni n'ubukorikori biganisha ku umwe n'ubwiyunge urumva rero ihuriro nyarwanda twebwe gahunda turayifite ibi ndimo kukubwira nk'uko wabivuze ni mirongo bigari ariko rero buriya muri politiki ugomba kugira ikintu nakwita nka strategy yo kugira ku kintu ugomba no kugira ibikorwa bikorwa buri munsi ibyo ukora mu gihe kiringaniye no cyavuba ikiringaniye n'igihe kirambye ibi rero byose ndumva tutabijyamo ariko ndagira ngo nkwizeze ko n'uhuru nyarwanda tubifite ngira ngo Jonathan ati nakoze arusha kuva muri 2000 kugeza muri 2012 yibagiye no kumubwira ko yize amategeko ndetse akanayaminuza bya nyabyo ariko se igisubizo Jonathan ahaye uwo munyamakuru Jean Ngendahimana urumva gihuriye he n'amashuri yize Jonathan urakoze Joseph ikintu cyambere ahubwo
mbonyemo nuko agomba kuba afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe koko Jarenze first of all mutabazi n'umuhutu nimba adafite umutima wo no gukunda abantu muri rusange ntagira n'umutima wo gukunda abo bahutu Kayumba yishe awari makura ho icyaha akavuga ngo ntabwo ngo bamuvuga ari abacamanza cyangwa ngo ba procureur azi neza uburyo Kayumba yishe abahutu kuva 90 kurinda ava mu Rwanda uyu munsi wa none ntanatekereza abacitse ku icumu rya Kayu bazi neza ubwicanyi yabakoreye bahora batanga ubuhamya bahora baboroga benshi cyane hari uwitwa Eric irindi bari Imaniraho watanze ubuhamya muri za Ruhengeri ko babise yirebera n'amaso ye n'abandi benshi n'abandi benshi abagi ngo wari uhari urumva no afite ikibazo ntabwo byumvikana ikindi aravuga ngo ibyo bagamije kwigisha ihuriro barigize ubushwangi niba batari bigisha umuco wo guca bugufi no kwiyunga mu ihuriro bashenye rugikubita uwo muco niwo bazajyana bafasha igihugu bazubakisha u Rwanda uwo muco wo kumva ngo abanenze ibi bintu baba bavuga biteye bityo kandi tuvuga by'ukuri tuzi duhamya tuzi bihamwa ndetse bifite ibihamya no binashingiye no kuri mapping report binashingiye no ku maraporo atandukanye yakozwe agaragaza uburyo Kayumba na Kagame na bakabare bagenzi babo ari abicanyi ruharwa bakoze muri kiya gihe cyose uyu munsi wa none agahagarara hari yagiye kuburanira Kayumba ngo ntabwo ngo ababivuga ari abacamanza cyangwa abaprocure none se ibyo bavuga Kagame bo ni abacamanza cyangwa n'abaprocure nazakubwira itandukaniro rya Kagame na Kayumba baba barahahagaze ibyo birirwa bavuga byose kuri radiyitahuka badushimuse baba barahahagaze ikindi ndagira ngo mubwire abadukurikiye bajya bavuga ngo ntitukavuge ngo ibintu nk'ibi ngo bituma ngo urugamba rusubira inyuma urugamba se rurwane rwerekeraye urugamba rwo gukuraho abicanyi twimika abicanyi urugamba rukuraho abajura twika abajura urugamba rukuraho abantu b'inzangano n'amatiku n'ibinyoma twimika abafite inzangano n'amatiku n'ibinyoma duko none se Kagame igihugu yaragishenye yaragishengabaje afashijwe na Kayumba na bagenzi Kayumba amaze guhunga Kagame araguma arasenya n'abo basigaranye Kayumba aho aziye tumwakiriye dushingare n'isituzi ko tugiye kuvuga ibyo bintu byose tukabishyira hanze aca inyuma afasha abateruzi b'ibindi kusenya RNC bayigira ibishingwe kuva mu myaka 10 ishize RNC imaze gucikamo ibice nk'inshuro enye kugeza aho bari bayigize hafi ya bose ariko abateruzi bindi baramufasha ngo niho akagira uvuga Kayumba nyirango n'abandi bari yabo komeza uwo yunze mu ryandagije imana aho yamaganaga radio ya Semana ko agwa dakwiye kuvuga Kayumba reka umuhungu riya nusa Jean Ngendahimana reka twumva handi hantu yamubajije nyine ko reho avuga ukuntu bazabogora amateka ati tukiri ku mateka ati amateka ya Kayumba yica abahutu mu buvumo bwa Nyakinama aturabivugaho ikireka twumwumve ni kagufi ko tukiri muri gahunda ya mbere uvuze ngo yo kuvugisha ukuri ku mateka yabaye mu Rwanda hari abantu bavuga bati nta nubwo twamutsinda ni General Kayumba Nyamwasa umwe mu bayobozi b'ihuriro nyarwanda ngo mu gihe yarayoboye ingabo yari chief of staff w'ingabo z'u Rwanda
icyo gihe ngo hari ibijyanye n'ubuvumo bwabaga nyakinama bwafunzwe hateramo abahutu benshi ngo n'abandi no bakavuga bati none se niba abantu batavugisha ukuri bari hanze ngo bavuge ibyabaye ubwo bazavugisha ukuri ariko bageze mu gihugu biratangaje rero ntuza iyo nk'abanyarwanda bafite ibibazo nk'ibyo dufite wumva nyine umwanya wose bawusiga ku muntu umwe buriya nk'uba warabivuze kuri nyakwigendera Patrick Karegeya mu 2010 byari gufata rwose umwanya aricyo kivugwa ariko aho bamaze kumwicira ndumva wenda byarashyize bihagarara si ukuvuga ngo wenda na Kayumba nuko byamugendekera Kayumba ni Tutsi wavukiye mu buhunge mu Bugande ntabwo avukiye mu Rwanda kuba yarafashe intwaro nk'undi musirikare uyo w'ingabo noneho bi akagera igihe bagera muri leta akaba ibitero by'abacengezi nk'uyo w'ingabo agafata ingamba n'undi musirikare wese wo mu rwego rwe yafata uko byakwitwa kose ntabwo nubwo ibyo byose tubifite ibimenyetso ni bya bina kubwira ngo ese wari uhari ese warabyumvishije ese abandi bo bumvisha iki basomye iki aho rero niba nanone tukimubona gutyo ni ikibazo kuko nigeze nkubwira ngo ikintu bitakurekuranira hano muri Afurika Jonathan kuba yararimbuye abaturage b'inzira karenganiye iyo za Ruhengeri Gisenyi na Byumba n'ahandi n'ahandi muri za Butare naho yarishe n'ahandi n'ahandi ibyo ngo ni akazi yakoraga Jonathan urumva uwo muntu none se kandi yarabaye umusirikare mutabazi niba adafite ikibazo cyo mu mutwe nawe baramubaza abantu bahungiye mu buvumo none se abo bantu baguye hagati bakamupfundikira biyemewe bagapfundikira ubuvumo burimo abantu ibihumbi n'ibihumbi bakabamburiramo ubwo agatinyuka kanavuga nta n'isoni afite none se ese ahubwo ashaka kwibaza ko Kayumba yari umusirikare usanzwe yari umusirikare wayoboye DMI yamaze abantu yari umusirikare wayoboye ingabo kandi izo ngabo zo mu Ruhengeri Gisenyi muri biriya bice niwe wari uyibereye aho yavugaga ko aza Ruhengeri azayitera itari yego none baramubaza bati se abavuga ko yisha abantu mu buvumo we akavuga ngo ninde wari uhari ikindi kimwe nk'umusirikare wo mu rwego rwe ngo yakoraga akazi ka gisirikare niko yabaye nk'uvuga none se akazi ka gisirikare yari ashinzwe kwica abaturage ngo hateye abacengezi ukwica abaturage Jonathan ibintu tuzabigaruka ni amahano arwaye mu mutwe ku mugani wa ya muteruzi w'ibindi si gusa reka tugane ku musozi ndabona igihe kitujyanye iyo biza kuvugwa byibuze wenda n'umututsi nari buvuge ko ari umututsi ufite urwango abahutu ariko kuba bivugwa n'umuhutu uzi ko hishwe abahutu batagira uko bangana hari n'abacitse ku icumu bari ukomoka mu karere Kayumba yayogoje yishemwe abaturage benshi akaba agatinyuka agahagarara imbere y'abantu akavuga amagambo ateye atya barangiza bakavuga bamureshya nkwano nawe ni mureshya nkwano abantu bo muri oposisiyo koko mu by'ukuri biyopoza ku kinyoma ku bwicanyi ku busahuzi n'ibindi bibi bijyana nabyo baba bakwiye guhaguruka bakamagana abantu bateye batya biteye ubwoba biteye agahinda kandi tuzakomeza tubirwanye Jonathan tugane ku musozo hari aho yageze amubaza kuri Rutabana ambwira tese uriya musore uriya mugabo nako ni umujene ariko ni umugabo reka mwite uko Jean Ngendahimana wa Radio TV ku mugaragaro yaramubaje tese ati ko hari ikibazo gikomeye cy'umutekano wayo kiba RNC aha yaraguje kuri afere Rutabana Jonathan none uze kumva ukuntu umuteruzi w'ibindi yamushubije Etienne Mutabazi
umva ukuntu yamujwe ese mu kanya ko wumvise azana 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 Patrick Karegeya yamuzanye gukora iki muri biri bari bamaje Kayumba yazanye Patrick Karegeya gukora iki wumvise ukuntu ku mugani wa muntu ati niyakoze arusha nize amashuri ibyo ntiyabivuze ariko nzi ko yayize ugatangarirwa mu izo ngizo nka Patrick Karegeya yamuzanye gukora iki muri biri yakoze yego ntaho bari cyabwirwa moje ntaho byari bifuriye kuba yarize amategeko yo kubeshya nabi kandi kuko hari na logique rwose ya kimeze y'abaturage Patrick Karegeya yamuzanye gukora iki reka rero tu reka none tujye ku yinda feri nayo bamubajije nyine nayo agatomboka akavuga amahano afere Rutaba na Jonathan tubari nayo duherukiraho rwose ni iminota icyenda ndaza kuguha ijambo ubivuge nitumara kumva iyo minota icyenda aho bamuza kuri afere Rutabana n'inyine n'abandi nuko batavuze amazina y'abandi bantu baguriwe irengeje ateseti wanyu nari ingamba mufite zo kugira ngo habe umutekano ku bayoboke ba RNC yavuze bikiya birumvikana twe tuvuga byinshi cyane kuko tunabizi tuzamufasha kugira ngo nyine abashe kujya nyine anabasha kumu ariko ibyo yamubaje birahagize ahereye kuri afere Rutabana Jonathan reka tubaze ihuriro nyarwanda niryo huriro cyangwa ishyaka rya politiki rimaze gutakaza abantu benshi mu rugamba rwo kutavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Kagame ibi bintu byo gutakaza abantu benshi mu ihuriro tutiriwe tujya kubarondora mubivuga nk'iki aho ntabwo haba hari ikibazo cy'umutekano mu ihuriro ku buryo abayoboke banyu n'abandi bantu bafasha mu bintu bya politiki baba batarindwa cyane ku buryo buhagije oya wamfasha kuko yuvuze ngo uti niryo shyaka rimaze gutakaza abantu benshi wenda aho ngaho wavuga uti mwatakaje kanaka kuko mu rugamba rwose ibya byose habamo ibitambo twarabivugize nageze kuvuga ko nyakwigendera Patrick Karegeya bamwiciye hano yishwe na leta ibyo byo ntabwo tubishidikanyaho habaye imanza batanze n'impapuro zo gufata abantu abitwa ba Kirisi Gafaranga ba Alexis Sugira banavuze ko abo babikoze batumwa n'u Rwanda twumvishe amajwi ya y'umukuru wa polisi ubu ngubu Dani Munyuza zari umukuru w'ishamishijwe iperereza mu ngabo ahabana amategeko kuza kwica abantu hano kandi barabishe basashe na Kayumba hari n'abandi wenda bagenzi bacu bagiye bagira ingorane zinyuranye ariko wenda uvuze uti ari Ben Kabaka irengero mu mwaka ushize n'ubu ikibazo cya Ben Rutabana noneho reka wenda niba ari kibajije gisobanura kuko umuntu yabyumvishe hanze yagiye ku mbuga nkoranyambaga biragora Ben Rutabana yavuye iwe agiye mu Bugande ibyo n'umuryango yabyanditse batwandikiye ibaruwa ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cumi mu 2019 iyo baruwa twarayibasubije ariko ndagira ngo navuge ko ku kibazo cya Ben Rutabana kumenya byagenze gute habaye urubanza mu rukiko rukuru i Kampala rwasomwe ku itariki eshanu z'ukwezi kwa gatatu mu 2020 muri urwo rubanza rwasomwe n'umucamanza witwa Esther Nambayo ndabyibuka bari barahamagaje umuyobozi mukuru ushinzwe iperereza rya gisirikare bahamagaje umuntu umuyobozi mukuru ushinzwe umutekano mu gihugu hagati bahamagaje umukuru w'igipolisi bahamagaje umuntu ushinzwe ubugenzacyaha bahamagaje uwo bita komanda wa ubugenzacyaha budasanzwe ibyo bita Special Investigation Bureau bahamagaje intumwa ya leta uwo bita Attorney General bahamagaje conseiller muri ambasade y'Ubufaransa bahamagaza consule bafata icyemezo bati iki cyemezo turakibona ariko icyo kintu abanyarwanda bagiye bakigarukaho
kwa kundi abantu iyo babwiwe ikinyoma bashaka kugira ngo bagikuririze barakomeje wenda ni wenda nabyo bashaka kumbaza ngo buriya ngo RNC Kayumba Nyamwasa muramwe Frank Ntwari buriya ni bo bazi aho bashakaga nubwo nibaje ko mwatakaje abantu benshi nibyo ndimo kugusobanurira igihe rero abanyarwanda bavuga uti dore habaye n'urubanza izi nzego zose n'izi gihugu cya Uganda kigenga ndabyongeraho ni n'inzego zikora kuko buriya tujye tureba inkiko uko zikora muri biya reka tuvuge muri biya bihugu byo mu gace n'ibibi byarabayeho umuntu agakomeza we ya myumvire ye hari ibyo bavuga ngo mu cyongereza ngo a tunnel vision urabona aho mu Burayi tuye hari iriya mihanda inyura munsi y'ubutaka aho bita muri tunnel hari abantu rero babazi yuko kuriya kubona nta rumuri ruhagije rurimo akaba ari ibyo abona gusa atazi ko hanze iyo tuneri hari urumuri hari abantu bigumira aho ngaho abo rero kugira ngo uzabavanemo kere kujya ukarimbura umusozi kandi urimbura umusozi wabarimbukana ariko si byo rero turimo kugira ariko Dr. Mutabazi igihari nuko Ben Rutabana yaburiwe irengero ari umuyoboke wanyu nicyo cyane yari nta nubwo ari umuyoboke gusa yari umuyobozi yari komiseri ushinzwe kongera ubushobozi mu ihuriro ni ibintu byatubabaje ni ibintu twashyizemo ingufu nyinshi icyo wenda ni ngusobanuye ni uburyo hanze babifashe butari bwo nakubwiye ko ni umugabo wari wavuye ariko nta nubwo ari hanze ntabwo bavuga ko ari hanze babifashe gutyo kuko abandi bari abayobozi mu ihuriro harimo nka Jean Paul Turayishimye n'abandi nibo bavuze bati ibyo byose Jean Paul Turayishimye impamvu yabivuze rekanye kubwiye twanabitanze ibiganiro nuko mu by'ukuri mu bantu bagize n'uruhare mu kugira ngo Beni agire ibibazo yagize yari afite mu ruhare rukomeye kuko twashatse kugira ngo tubimuganizeho aratunangira tubifata gutyo ariko nkubwiye n'ibyakozwe buriya iyo abantu bari muri ihuriro nk'ibi bakagira ikibazo gikomeye nka kuriya tushyiramo imbaraga nyinshi naha rero twazishyizemo tuza kujya ku myanzuro uko Jean Paul Turayishimye yagize uruhare mwizimira ariko tuvuga ko mutigeze mushaka gushakisha Beni ko ahubwo mwahise mwihutira kumwirukana ibyo bintu byabaye ariko umuntu umwe ntuza icyo gihe twabaga muri komite nshingwabikorwa y'abantu 25 uwo muntu umwe wari unanashinzwe wenda no gushakisha amakuru muri urwo rwego utarabikoze ahubwo agashaka kugira ngo ashyire icyasha kuri bagenzi be ubwo we wamufata gute koko kuko aburiye ahantu tunakorera n'amakosa menshi cyane niyo tudashatse cyangwa ngo dushyire imbaraga mu kumva ibintu uko biteye nakubwiye ibintu bibiri cyangwa bitatu icya mbere nuko Ben ava iwe nta muyobozi w'ihuriro wari ubizi uretse Jean Paul ibyo byo twarabibonye ageze aho yageze ntawe yabwiye ati nahageze uretse Jean Paul ibyo nabyo twabibonye umuryango we niwatubwiye ati Ben yabuze noneho ntiwagarukira aho ngaho wanashatse abanyamategeko warabyumvishije abanyamategeko bashyizeho bamushambo ngira ngo bari bafite abanyamategeko benshi umuryango yaravuze wumvishe bashiki be muri Canada mushiki uba mu Rwanda n'abandi bishutize baragiye barakurikirana mu rubanza reka nkubwiye harimo n'umuntu witwa Stormy Sankara mubyara wa Ben hari umwitwa Martin Shabukuru wibishutiye abo bose bari mu rubanza none igihe ufite ikintu kimeze gutyo ariko ugakomeza ngo Jean Paul ijambo rye niryo niba wenda yaba mbizera ko utari muri yo niba hari abashaka kubifata nk'ivanjiri ubwo wabifata gutyo ariko nanone nanjye nakubwiye nti dore ibyabaye reka mbigarukirize hano kuko ntabwo nagenda ngo ngumye nshaka ibirenze ibyagezweho mu gihugu kigenga binyuze no mu manza binyuze mu rukiko kandi rwigenga
yego ahari ni ibintu byavuzweho cyane nta nubwo twirirwa tubigarukaho cyane kuko kugeza amasaha twabigarutseho ahubwo twabigarutseho noneho nicyo tutavuze ahubwo icyo nashaka kuvuga ni iki ko bimaze kugaragara ko abayoboke ba Rwanda National Congress bihuriro nyarwanda bakunda kugira ibibazo by'umutekano ntabwo mubona ko ari ikibazo ko mukwiye kongera strategi zo kurindira abantu banyu umutekano no icyo cyo ni ngombwa nta bantu bose burya sinumwe huru gusaba akora badafite strategi ariko nanone duhanganye izo manza ntabwo zashinjuye na gato ya Kayumba Nyamwasana muramwe Frank Ntwari ntabwo izo manza zigeze zivuga ko Jean Paul Turayishimye ari we uri ufite uruhare mu igiswa rya Ben Rutabana Jonathan numva ko izarigwa imazu umuntu wize amashuri nako si ukuvuga yarayize zimeze nk'ibyo igisambo gifashwe kibimyumbati Jonathan ije muri ryaho ya umva birababaje kumva umuntu ufite doktora mu mategeko acurikanga amagambo n'ikinyoma ku bintu bijyanye n'amategeko yize byonyine ahubwo no kuba nta n'ubumuntu anafite harimo iyo arrogance yo kwiyemera yo uribaza ukagira ngo kubona umuntu wari umusangirangendo wabo bamuzimiza kwiyemera ko mu buswa bwinshi cyane Jonathan mu buswa bwuzi ubugome ubugome n'ubuswa wi n'ubuswa bibirenze urugero bitukisha ubwenge bwo kugira ngo aproteje uwahetse ku bitugu Kayumba na muramuwe hari ikibazo kikomeye mu by'ukuri Daboro icyaba gishyira kuri Jean Paul kubera ko yatandukanye nabo kandi yatandukanye nabo kubera ikibazo cya Ben Rutabana cyazanye impaka zikomeye zigaragaza uburyo none suretse na Jean Paul na Jean Paul Turayishimye abo kwa Rwigara bose bavuga ibidahwanye n'ibye n'abaswa Jonathan no uwitwa Jean Paul Ntagarasa wari kumwe nabo yego nawe wavuze ati no ibi bintu ntibishoboka ba Emir bo muri South Africa ni na bagenzi babo bavuze bati ibintu ntibishoboka Kayumba je no ahubwo se ko atavuga afere ya bamudasiru na bagenzi babo kuki atayivuga yego kandi ababuriwe iyo ntabwo ari na Rutabana wenyine ni ibintu bimaze kuba karande hariya muri RNC nkuko twagiye tubivuga ahubwo ikibazo gusa gihari soza Jonathan ikibazo gihari kuki Kayumba ari ikigwari bigeza yego ataza kwivugira mu mwobo aho aba yihishe ngo aze abariwe wisobanura kuri ibi bibazo ahora ashinjwa by'ubwicanyi ahora ashinjwa byo kurigisa impunzi no kuzisahura nabo yitaga ngo n'abasirikare be bakarimbukira muri Kongo abandi bakabatwara akishaga ahora afite abateruzi b'ibindi bagomba kuza imbere yo kuza gusobanura nk'uyu asobanura ibya Kayumba n'ibintu byo muri FPR arabizi kuki Kayumba dasohoroka ngo abari bubisobanura aze avuge ibyo bintu byose iyo chonda tasohotse ngo aze kuri mangatanya noneho yafashe uwo muvugizi we uza gushinyagura no guteshaguzwa imbere y'abantu hejuru y'imirambo y'abanyarwanda bapfuye batagira uko bangana aho Kayumba yishe yica asenya inkamba asenya Ruhengeri gisenya senya byumba senya ikibungo aramanuka agera i Butare Gikongoro impunzi zo ku Gikongoro arazimenesha barazisenya abatutsi b'abagogoye harya muri za abagogoye muri za mu nkambi za Ruhengeri na Gisenyi
n'igitero yego yica asenya inkambi zari zirimo abahutu bahungiye muri Zaire mu bigogo mu bigogo no muri Zaire arambuka yego arabica arabaherekeza abica abica inkambi z'abahutu babanyukanyukira aho bari dufite ubuhamya bwinshi bw'abarokotse ubwo bwicanyi hari aho avuga ngo ukomeza kuvuga ibyo ngibyo ngo araheranwa n'amateka kandi ngo bazakomeza bagume mu buhunzi Jonathan ngo mu buhungiro ngo babiceceke ibyo ngibyo nyine kugira ngo urugamba ubuhungiro azabuvanwamo n'ikinyoma Jonathan ikiganiro tuzakigarukaho uyu muteruzi w'ibindi n'inkurashyano Etienne Mutabazi n'umuteruzi w'ibindi w'inkurashyano w'inkurashyano abahakana ubwicanyi bwa Kayumba yego nagira ngo nisabire uyu munyamakuru wo kuri radio televiziyo ku mugaragaro azongera mutumire noneho amubaze imirimo Kayumba yari ashinzwe anamubaze ese niki gituma Kayumba adasohoka ngo aze asobanure kuri ibi bintu byose bimuvugwaho asobanure Kayumba asobanure ziriya raporo zose zimwandika zivuga ubwicanyi bwe twe noneho turanabisobanura nk'abantu bari abasirikare tuzi ubwicanyi bwakorewe n'abasirikare bagenzi bacu bari abayobozi bakuru turasobanura ibyo twarebesheje amaso yacu by'ubwicanyi bwagiye gukorwa warasobanura iki warasobanura iki nyamara yavuze warasobanura iki yavuze nyamara ngo abo bose bavuga ko asobanura ibintu ataza uretse ko atari uko atanabizi kuko harimo na bene wabo baguye muri ubwo bwicanyi bwa Kayumba harya ngo umuco kumena yego umuntu uzajya ahunga umwicanyi uzajya ahunga akaza muri opposition opposition ni icumbi ry'abicanyi n'abajura buryo ubwo ikibazo rwose opposition yabaye urukiko ruhanagura ibyaha kubicanyi no kubajura no kubanyabinyoma noneho mugafatanya inzira mugakomeza ngo mujye gukuraho abandi bicanyi n'abanyabinyoma kandi muri iyi myaka yose ya opposition abo bicanyi n'abanyabinyoma bafata iya mbere mu gukomeza kugambana no gukomeza gukora ubwicanyi Kayumba Nyamwasa yakomeje gukora ubwicanyi no mu buhungiro Jonathan ibyo tuzagenda nako twarabivuze ariko tuzongera tubigarukeho kwa rugu ikiganiro nuva twakisubikira hano Jonathan nibyo tutabashije kuvuga tuzabivuga ubutaha twihaniza abateruzi b'ibindi rwose uyu muteruzi w'ibindi ndabona agenda arushaho rwose ku kwangirika bikomeye Jonathan umuteruzi w'ibindi Etienne Mutabazi ahangaha yarenze umurongo utukura tugomba rero kumugarura ku murongo nyawo umuntu n'urukoza soni ariko ntekeza ko hari n'abandi bumvise ikino kiganiro bumvise n'iki ngiki twavuze bazafata umwanya wo kumusubiza mu mwanya we w'abantu babacakara mu by'ukuri batagumye no kuvuga ukuri kuko ntibazi ukuri n'icyo bivuga Jonathan rero dusoza ikiganiro igice cya gatatu umuco wo kumena amaraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi bw'u Rwanda aho twavuze nk'uko bisanzwe muri kino kiganiro utundi ku makuru yahise amakuru y'ingenzi yahise mu Rwanda no mu karere muri kino cyumweru turangije tukaba twasozeje ku nkuru nyamukuru iyo nkuru dukesha radio televiziyo ku mugaragaro aho yahase ibibazo Etienne Mutabazi umuvugizi wa Kayumba Nyamwasa Kanywa Musayi kandi iryo zina yari hawe n'abamuzi neza Jonathan ngushimire Jonathan kuri kino kiganiro nshimire n'inshuti zaradishakwe zatwumvise nshimire nino radio yadufashije kugira ngo tubashe gushyira ukuri ahagaragara
mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera inshuti mwari mu mutwumva aho bwije ibitutsi byiza mu rutimana naho bwakeye muhinge mukore mugwize Thank you.
Yeah.